Will you waiting for me? Tu t'as émancé. Undi ahita atangira nyine atwumvisha gahunda. Ah, narangiye kuhimba indirimbo bitari. Fine, unomye love is so busy ni nangiye kupanika. My love, even if it's muriye, my baby girl, my love. No jiriki basongenza kubera provider. Faina, you de give me your superpowers. You got faina, faina. Yo te me pia mo. Faina, faina. Yo te me pia mo. Give me lona da bom bom. Faina, faina. Yo te me pia mo. Give me lona da bom bom. Faina, faina. Yo te me pia mo. Give me lona da bom bom. Hello my people, meze mutendeza rumeze neza mu mirere mucyo bye bitandukanye bigize si muri kumwe na Clarin bisanzwe maze iminsi naboneka ariko ntaga ari ku mpamvu zanje murabisukomba kunda cyane ariko none ubu ngubu naje nta munsi n'uyu zongera kubacika mbese muri make ntabahaye ibiganiro ko nanjye narabibabwiye ko yo ntakoze kugafaranga bibe bifite. So guys, uyu munsi rero mbafitiye umutumirwa. Mbaza ngo umutumirwa ameze gute? Numuntu ukaze muri kubyumva? Reka nze mubabwire no ndaza kubabwira impamvu akaze twabakiriye. Murakoze. Amazina yitwa Quiz D. Nga wandu musani, nga wandiri mba injana ya Afrobeat ya Afropop. Nga wandiri kungenu mgitaliste wange. Kani murakoze kwa mga atuwa chirie. Witwa? Quiz D. Quiz D. Nijia zina rigi wanzi cha nizina msanzuki musa msanzuki? Ni mine izina rigi kuko nitwa Kwizera David. Ubwo nahise nkura mako kazina. Sana munye kakantu kubuhanze. Kubuhanze urumva ntago nakitwa Kwizera David ngo. Aho ngaho. Mu gitarist ariko nawe we mu buryo utumwashyiramo undi ahita atangira nyine atwumvisha gahunda. Narangiye kuhimba indirimbo bitari. Ewa kita gutes. Kelba. Kelba. Ndi guitarist ngaba numu producer. Uri numu producer. Oh yes. Abari gukorera. Ukorana nanuze na aje amwita ndende mwibagiwe none. Ndamwibagiwe. Munyibutse munyuse kri. Oya, Erash oya. Ondi wacu nawe. Oya. Varjo. Varjo. Murakorana? Yeah. Okay. Ngorana na Erash. Erash. Ah, Erash ariko arakaze. Nyega no vuturimbo twinshi turimo ngo Erash. Ese hari imyandirimbo irimo bano ba arrière. Yego. Senzo ko ni n'ibicu ngameza kubyo twasezeranye. I don't know why. Regara ndi kuririmbo iki ego ko cyewe. Che ariko barazi jewe. So na uzaze mukorere. Jewe. Che ndakazu ako nye nkunda sinzi impamvu nkunda indirimbo mu za usanzwe. Ariko sinzi impamvu nkunda nyenge nkunda kwisanga no kunza turimo nyine kwa hip hop. Oh yes. Gumuntu kwangana gari kure muri rirwana. Kura mujyana hanu hose murete tana. Gusujya umukwama kwifuza arahakana. Hiwa mubana gusiminsi zamukona. Mwana urugamo dori nkuri misomo. Unaza gutamo cyangwa umufungo w'umudomo n'ubutari nomo.
kishaza mu maniga guteranya maniga muzi ko twakuniga tukarenzaho tukagwinzaga ngo mura guhemukira tazi kuzamuvumbura amara kumuvumbura Guys, yeah, turakaze. Na manitse gutse. Oba, ewa, no no wowe. Ikintu giye kunkorera, umva wowe si R&B. Na ngiye guhogoza twumva ikintu ibintu bimeze. Urumva unkome oya urumva agomba kunkoma kumva nakazi kiwe ngemba ndaho ngaho mbeshya besha tu azaririmba bakambira ngo nanye ngo ndiko nga dutangirire rero indirimbo ugiye guhera aho yitwa gute ngiye guhera ku ndirimbo yangi ya mbere yitwa imbaraga nayihimbye umwaka ushize indirimbo nziza y'ubutumwa n'umuntu wese uri kureba ikiganiro ni indirimbo irimo amagambo meza cyane pe yitwa imbaraga wayiririmbye ari true story cyangwa impamvu nyine wayiririmbye ukayita izina imbaraga no kubera iki icyo gihe muri iyo ndirimbo nago nabwa ngo story ariko n'ubuzima bwo busanzwe kuko nari nikubwira umuntu ndikubwira umuntu wari wese ndikumbwira ati izere iryo jwi rikurimo ize cyo kintu gituma ubyuka ukajya ku kazi gituma ubyuka ukajya ku ukabukunda gukina football ukabukunda gukina ibintu bye bitandukanye izere iryo jwi riba rikurimo n'ubu uri kurikize urikore kandi icyo kintu zatera imbaraga gishobora gutuma ugira ute ugira ahantu hakomeye cyangwa utera imbere okay tangira twumve ahuri kugana ushaka kugera urabizi kari kure bisaba kwigomwa bisaba kwihangana ubundi ukabyuka kare muduhori iruhande mutube hafi mudushyigikire nimuturekure mudukurikire icyo mbisabiye ureba imbaraga twe tufite ubu nimutwizere icyizere cyacu mucyongere izere ikikurimo izere ikikurimo urasanga ari cyo nubwo ubuzima ari so ariko wamurika izere izo mbaraga zishyira hagaragara izere izo mbaraga n'ukuri zishyira hagaragara izere izo mbaraga izere izo mbaraga zishyira hagaragara izere izo mbaraga n'ukuri zishyira hagaragara izere izo mbaraga zishyira hagaragara izere izo mbaraga n'ukuri zishyira hagaragara izere izo mbaraga izere izo mbaraga n'ukuri zishyira hagaragara donke iyi ndirimbo niba numvise neza nyine izere izo mbaraga ni nko kuvuga ngo izere juste ni nko kwigirira icyizere ko ikintu ufite cyereke n'abandi urashoboye donke kandi tubashyigikire bumushyigikire gayizi wabyibuje ko yavuze ngo mudushyigikire ari igihe utangira nk'urugendo cyane cyane nanjye ntangira nko kuririmba ukabona araga abantu baba ni wizeye ko aribo wagakwiye kubanza kukwizera ugasanga ntago aribo nyine bari kukwizera icyo cyizere kandi si na ngombwa ngo cyizere mu buryo bwo bwa sapoti ni icyizere umuntu ashobora kuba yakunda ibyo urimo akaba yakugira n'inama akaba yabubaha guhahenda kubwira ati komereza uwo mwana wawe komereza umuhungu wacu so nicyo cyatumye muri iyo situwasiyo nari ndimo niyo yatumye ntekereza kuri ibyo bintu ariko numva n'ibintu bisanzwe bibaho bisanzwe biba ku bantu bose atari ukuvuga ngo ni njye byabaye gusa cyane n'abandi bose byagiye bibaho hari ingero nyinshi kenshi icyo kintu uvuze abantu benshi bibabaho kenshi hari igihe umuntu atangira tuvuge wenda ugiye gutangira nka business ukaba uzi ko abantu nyine b'abajama bawe aribo bazajya baza kugusapotinga abaturanyi aribo bazaza kukugurira iki ariko kenshi ibyo bintu abantu benshi birabatungura uba usanga abantu ahubwo batangira kugusapotinga ariko hari ahantu wageze mu gihe ubakeneye ntabwo aricyo gihe bazira ariko abantu bakwiye kubihindura ibyo bintu uba usanga umuntu uzi nk'ubushobozi bw'umuntu urinke
ukabona ndwaye gupostinze kandi igakuga nga courage ngo ibiki n'ibiki ngo turi kumwe ukabona ko karinki ndwaye byibuze na gapostinze nguvuge ngo uyu muntu wenda arimo aragufasha ariko ibyo ngibyo nago bigomba kuguca intege wowe ikintu ugomba gukora nyine izo mbaraga ugomba kuzizera ukavuga ngo niba ngiyewe ndi izina just na rya by'ubustari Christy, c'est quoi David de Mosasam? David ni ryonzi nyine. Umva Christy ukavuga uti ngiyewe impamvu nahisemo nyine kurimba nuko niyizeye kandi ndashoboye. Ugakomeza mpaka uzagira ahantu nyine nago uje wumva Bruce Melody avuga ngo yigeze hari umuntu wigeze kumuca intege aramubwira ngo ese ngubona ngo ubwo buhanzi bwawe nako ngo ubwo buranga bwawe ngo hara ngo butazakubangamira muri carrière. Umva ko ari kumuca intege. Umumvisha ko ari umuntu utazagera hagera ariko gakegake nyinirwo rugendo ntuzigera ucika inenge mu buzima bwawe nubwo wabona nk'indirimbo yarebwe ngo nabantu ngo ijana iki ukugenda ubereka ko ushoboye bageraho nyine ukabemeza urumva muri niyo ndirimbo niba rakomeza bakaza kuyumva dukuriwe ari kudukurikirana ubu ngubu harawo ngera urumva kubera kuri yo situation uburi wenyine usa nkaho uri wenyine muri icyo gihe ariko haba ari rya jwi ari kurimo muri we yari bari kubwira ati kuri iki byari ndi bari gusunikira gukura iki ngo kuri iki wenda nubwo akenshi abantu bamwe tuba turwana naryo ari ugasanga rihora nyine ridukurura ridushaka ko dukora icyo kintu so abo niyo mpamvu navuga ati izo mbaraga rero izo mbaraga zituma ukunda kuririmba izirizo mbaraga zituma ukunda gukina football izirizo mbaraga zituma umva ukunda gukamera izirizo mbaraga zituma ukunda kujya mu gukoko medicine arabana ukunda ibintu byo gukora ibintu by'ubuzi bya science so iziri cyo kintu gikurimo niho hantu like iyo ndirimbo yange ari focusinze cyane umaze igihe kingana iki utangiye kuririmba umwaka ushize ni kuko nibwo nakoze na channel yange nayikoze mu kwa kane k'umwaka ushize umaze kuririmba indirimbo zingahe ubu ngubu ziri kuri channel ni indirimbo enye ya nenye indirimbo enye zifite n'amashusho ariko mu minsi iri imbere kwa munani umuntu arakubitaho n'izindi za audio kenshi umuntu ari gutangira nyine runo rugendo urumva indirimbo bisaba kuba ufite umuntu nyine ugusapotinga kujya muri studio se urumva ni ibintu bifata bisaba amafaranga ufite umumanager cyangwa ni wowe ku giti cyawo shaburebye ngiye ndi papa kabisa ariko mfite inshuti bakunda ushobora kuba ufite abantu ya bakagusapotinga nk'abavandimwe banjye for example hari igihe wenda ngiye kujya gukora nk'aka audio ahubwo ati se grand frère cyangwa sisiteri nk'ahubwo ati se ko mfite aya ngaya nakora umwanya nyongeraho duke bagakomaza noneho iyo ufite abo bantu nyine bakumva cyane cyane nk'aho tuba twakagira management akenshi tuba tubayibeshejweho n'abavandimwe bacu cyangwa se n'abantu bakunda ibyo dukora yari ugasanga nyine management nabyo abarindire bari kongiye ubu ngubu nk'aho ibintu byose hafi 100% muri byikorera okay courage kabisa bizagera mu bizi iyo ndirimbo ndi ya kabiri se nawe wayidusangizaho twumva okay ndirimbo ya kabiri bayita Miyamo nayihimbye mu kwa gatatu k'uyu mwaka ni ndirimbo y'urukundo ni ndirimbo y'urukundo bari gutaka nyine umuntu w'umukunzi wanjye so ikanze kuhanga bw'inanga wanze baye ngo umwanya w'umukunzi ngiye kuba ndimo nyine muri kunaka kuva kera wanyicaga solo busa nabaga mpitaga foto reka mfate uyu mwanya nkubwire icyo ndi ku mutima nyizimbeshya uko mwiyumvamo bitandukanye nk'iby'abavandi bava china fayina ugomye love isumbizi ntindangiye kupanika mayila ibi ntibicyuriye mabebiga mayila ntugire ikibazo ngenza kubera porovayida fayina You de give me your super love, let me say you got baila, baila. Je t'aime, mi amor, y me lo nada pompo, baila, baila. Je t'aime, mi amor, y me lo nada pompo, baila, baila. Je t'aime, mi amor, y
Kimi no nada pompo baila baila je t'aime mi amor. Ukuno mi un famo bituma ni basa. Aricha kumbusa kukonche byambabasa. Miyo tariki tariki wicho shakangu hetanda kuparika. Kimi yatangu hello na guhalara. Faina, unwa mye love isu mbisi ni nanki ye kupanika. My love, ibi nimi chumurie, my baby girl, my love. Nujirichi wa sonjenza kuwera provider. Faina, you de give me your superpowers. You got faina, faina, jote me mi amor. Adina baby, faila, faila, jote me mi amor. Give me love, nada bombo, faila, faila. Je t'aime bien, moi. Give me love, nada bombo, baila, baila. Je t'aime bien, moi. Give me love, nada bombo. Eh, eh, aongo jere ka kupita story yingi yi. Yini yo ya njejewe. Eh. Baila, baila. Ah, ga challenge no way kore. Eh. Kai kore. Eh. Baila, baila. Je t'aime bien, moi. Eh, give me love, nada bombo, baila, baila. Je t'aime bien. Banga kora gute bahagaze. Eh, kaduhagare tugakora ngo gacarenjwe. Hashe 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 hashe. 1 2 3 let's go. Baila, baila. Je t'aime bien moi. Give me love nada bom bom. Baila, baila. Je t'aime bien moi. Give me love nada bom bom. Baila, baila. Je t'aime bien moi. Give me love nada bom bom. Save me, Uvu bundi reka nge naje kuransanga usibye nyine ko umuntu abura umuntu musupporting ariko impano ziba zihari wange impano zirara ko nge kano karirimo nakubeshye pe ndagakunze pe wabona se ko nkunza akakabiri akabiri nge gakunze cyane kushaka mbere nge nundenganye buri muntu namahitamo ariko nayo ni nziza ariko nyine yirankuruye nyine numvishe karabyinitse ya kararyoshye hari nge wasanga nini nge kwikunda kurushingi ubwo nuko tugiye kubigenza cyangwa warateganyije kumpa ebyiri zonye oya so iyi ndirimbo eh impamvu yatumye nyandika exwamugani skorane nibagiwe ndirimbo ni yari vibe twe turi mu studio ndi kumwe na bakeba cyangwa waruri mu rukundo icyo gihe of course nyine mu rukundo ni kimwe mu buzima ni kimwe mu gice cy'ubuzima bwacu bw'umuntu tugomba gukugira iyi tugakunda tugakunda ngo nari mwe binakananga iki niki so ahangwa twe turi gutaka umukobwa turi kumubwira ati se nyine like uburyo ushobora gutaka umuntu nyine so ngira ati imyiza iki ni amo my love urukundo rwanjye ni wowe na wundi so like ni uburyo bwo gutaka umuntu ukunda kandi indirimbo ushobora no kwitura uwo ari wese wow, fit a boyfriend, wow, fit a girlfriend, wow, fit a husband, husband, wife. Ndetse ni ofite undi muntu ukunda. Why mumbwira naye? Mama wawe. Ni ndirimbo ita gendeye ku muntu umwe. Yeah, urumvisha amagambo lyrics yayo wumva ko ari ndirimbo y'urukundo muri rusange ariko bitewe na context wayishyizemo iya yose ishobora gukunda. Yaba ari umuntu umubyeyi wawe ushobora kuyimutora, yaba ari undi muntu. Wa boyfriend girlfriend fakumutura none se hari ukuntu umuhanzi abafite indirimbo yaririmbye akafite yakunda nyine cyane nayo yumva nyine urumva ibintu byawe byose ubikunda nkuko imyenda yose umuntu afite yakunda ariko afite uwavuga ati baningwe na wambaye mba nahatwitse nihe ndirimbo nyine na ubwayo waririmbye akavuga ati sha aha ngaha ngiye indirimbo niyo nyine ukumva nyine ni iri kuza cyane kurusha izindi okay buriya kwebwe nyine wamunganye twese dadusukundi abahanzi tudukunda indirimbo zacu zose kuko zose zari ibitekerezo byacu yego zara ari ibintu byatuvutse gusa
imbaraga iyo nabarimbye bwa mbere imbaraga uburyo ikozemo wenda ushobora kubutakumva acoustic yawe ariko wumvisha audio yayo cyangwa suka yireba ku Wena na ufite namagambo y'inabarimo nge nubundi niyo ngiye gukunda indirimbo nuko aka ngaka impamvu ngakunze karimo nyine akantu kinoza ari kubundi nge ngiye gukunda indirimbo nkunda nyina magambo aba arimo ubusobanuro nyine message ibirimo iyo ndirimbo rero imbaraga indirimbo nziza imu message so niyo ndirimbo navuga ati ya ndi ndirimbo yanjye pe ndayikunda sana ya Indi uyu uherutse gukora vuba ni iyi bayita wait urangiye kunkunda kwandika nkandika like ne no uyandikira yego okay nkandika ibintu bifite meaning atari kuvuga ngo ndagiye ndi nyine ibintu like ibintu nyine bifite meaning bifite ubusobanuro ndirimbo bifite ubusobanuro niba ari urukundo rukaba rufite uburyo ari umuntu ushobora kurwumva agahita avuga ati iyi story imeze ukuntu so wait nayo nandi kubwira umukobwa ese ko mbona like ndacyari kwihiringa ndacyari gushakisha ndacyari gukora kubyihutisha yari kubyihutisha umukobwa yari abakobwa subiza mubazi subiza ukuntu ahita kubwira ngo ejo ni civil amubwira ati njyewe ndacyishakira no kubona kaya aya moto ni so za danje ndacyari muri haso ndacyari kwishakisha sinago wanegereza ese uzanegereza koko wanegereza koko ukarindira nkabanza nkihiringa nyine urabiza aba iyi Kigali no kwihiringa nyine yeah I know kandi ubikina muto cyangwa ubikina muto ni true story bivuze so of course Roma ni yavuba naga truce yambwiye ati wait my love wait cause like muri kiryo gihe bitewe n'uburyo isi iri gutera imbere usanga cyane cyane wenda bakobwa wenda n'abana natwe turabikunda ibintu byo kugenda n'ibyezweho cyane cyane ariko ugasanga nyine sometimes wenda arije ushaka kuvugana n'umuntu umukobwa ndero ugasanga maybe kuzana izo za pressure nyine tu ngo musoke mugiye no kubona nayo inzu ari so zatanje urumva ugasanga wowe ufite plan ya uri gukora uri gukurikiza kandi uri kubona biri kugenda biri ugasanga ari umuntu nyine uri kugenda ashaka kuzana ibintu by'urugo ngo nguye utanitonda ari igihe umuterinda ajya gutamo ugasanga none waguyemo ugasanga wabuze uburyo uri bu mese hari abantu bajya bavuga ngo oya icyo kibazo nakibaza nk'umugore buriya ubibaze ubu ngubu uramutse twigane no muzamusa nk'iyi nubwo ari indirimbo ariko tugomba gucishamo n'utuntu uramutse hari ubwo wakunda wari hari ubwo wabeshye umukobwa kumukunda kandi utamukunda agaringana bajije sha ibyo bitubaho cyane ku bahungu like just a shaka quick service nyine tu ushaka ngo hit and run ni reality hari iri hano hanze none se nk'ubu ngubu ntago ujye utekerezwa avuga uti uramutse uramva nyine bikubaho ushaka nyine atuntu twihuse bikubayeho ugashiduka umuntu amutenda so handi havamo kwihakana umwana cyangwa ugasanga wese uvuga ko nta gahunda umufiteho ibyo bibijya bikunda kubaho cyane ugasanga nyine gutyo we yagukundaga kontrole sayi bugira gutyo ugasanga nyine isavamo umwana kino iki ariko buriya uzi ko yizo kwa bikoze iri umuhungu w'inyangamugayo hari abahungu benshi hano bafite urugo ariko akaba afite n'izindi ndezo atanga ku ruhande akaba nyine yaraje muri iyo situasiyo akaba yaguye muri iyo situasiyo ugasanga rero ari kujya wihakana umwana kandi abizi ko yabikoze akavuga ati ntacyo ndajya nkukubita ukwezi gutyo mufashe umwindezo ubureba umwana ariko ari uzi ko wabikoze w'umuhungu w'inyangamugayo cyangwa numva kuri njyewe njye namutse mbikoze nzi ko ari uwanjye nzi ko ibyo bintu byabayeho wabimenye utazi ko ari uwawe se kandi utapimye neza ariko ntabwo wamwihakana nyine wavuga uti oke nzabireba nawe namwe mwamuziranye wumva izo aferi zose mwaba mwaragiye mugirana nawe ubuzizi
Undi banavuga ko nani umuntu yoberwa umwana w'ubundi musaza. Nago yoberwa ngo nuko abamwe nyine bashaka kubyikuraho babisubikira kundi babitasapasanya. Kuko niyo atari wawe buriya nawe urabona byo yabimenye. Kuko nawe urarevuga ati mu gihe twabanye. Ntabwo wenda harabaye za feri cyo wenda wavuga ati birashoboka. Ariko atigeze abaye za feri se usorumba. Umuntu akabwira ngo umwana wawe gute. Ako arigiru akuru bari giye ushaka guhura icyo gihe nko munsi hari ngundi nawe bari bahuye ugasanga nyine wisuvuga uti abana nuwanje kabisa eh usibye ko nyine wenda nk'ubwo bisigaye byaroroshye eh no gutanga amafaranga aha usanga amafaranga ukagenda bakarepima DNA zawe bakareba ariko ariko nawe yari uwawe urabimenya okay hanyuma ujya kugutekereza kuririmba wa wabitekereje ute inspiration wayikuye hehe ese warabyutse tuwumva uravuga uti nange mbona abana ari abastari reka nange nzibera umustari cyangwa wabikoze kubikunda wabikoze kushaka ko bizaguha amafaranga wabikoze kubera ko ari ambiance wabikoze nyine ugendeye ku kimwe by'ukuri bino bintu bijyanye n'impano cyane kuririmba football ndetse n'ibindi bijye bitandukanye sometimes ari ni ibintu bitangira umuntu akiri umuto akiri buto none ho ubwa reka mvuge wenda kuri stage z'abana bose abana uburyo babaho development yabo bakura bakuri ibintu byinshi bakina football bakuri ibiki bakiri ibiki bakure bakuri ibintu bijye bitandukanye ariko muri uri umwana hari ikintu kimwe abakunda kurusha ikindi kandi agikora neza kurusha ikindi kandi na result abona wenda nuko atabazitaho cyane abantu bambwiye ati komereza wenda nuko atabyitaho aba rukiri umwana ariko hari ikintu abakora kurusha ikindi agikora neza gye nari nakuze ndero nk'abo bana gutyo nkunda gukina football nyina football cyane nkunda gushushanya nshushanya nubu ndashushanya nshushanya nkora ibintu byinshi nyine ariko nyuma yuko maze kugera mu wa gatanu primaire ariko umuntu aba atangiye gukura kuko niza hano hafi kuri SCAF so hari abantu bajyaga baza like ku ishuri bakatwigisha kuririmba bakatwigisha nyuma y'amasomo bakatwigisha kuririmba bakatwigisha gushushanya cyane cyane bakoraga ibintu nk'ibyo ngibyo ndamu na computer so ngenza kujya mu bintu byo kuririmba and then kuvito gye mu gatanu primaire ngo natangiye kwiyumvamo like cyo kintu cyo kuririmba none uwo mwanya nagenaga wa football nkajya mita njya kuririmba nkasiba ama training session najyaga ino kuna kina gahano kwa katibu hano kumena so bikajya bihurira nawo nyine gutyo ntangira kwiyumvamo muziki cyane ariko nangira nabwo ndapa urumva rap muri cyo gihe za 2014 11 12 nizo zari zigezweho Tough Gang so ntangira kujya niga kuririmba kurapa and then nza no kubikoraho kurapa ndarapa ariko ni bya ibiri ibintu birenze none ngeze muri secondaire niho natangiye kumva ariko ngata ariko se kuko nge ndi umuntu ukunda umuziki like music iri general bura ijisho bunusha kujya kumva ku mazo y'indi bagakondo n'ubujo kujya kumva nyine like njewe ni enjoyinga music like music cyane ndayi enjoyinga cyane so ubwo rero ngeze muri secondaire nibwo byatanye kuba atari ko se ndi gucyo ntabwo cyo sinaririmba nyine ngo ndakwi challengeinga cyane ubwo atundi sinaririmba okay so nangiye kujya mbigerageza gake gake none ubu ndangije secondaire nibwo nahise mvuga ati n'undi wajya kwiga kuririmba kuko wagiye kubyiga wagiye hariya nagiye ku Nyundo nagiye like hari ishuri rya muzika riba hano Nyamirambo mu Rwanda so niho hantu nagiye kubyigira kuko njye nawe ugiye kuririmba habazamo ibintu by'amatekinike kandi njye nkunda challenge nyine kuri challenge njye utuntu dushyashya cyane cyane muri music so nimba rero nagiye kwiga numbona harimo ibintu by'amanota kuririmba arago apfa kuririmba gutyo okay ushobora kuririmba ariko bizamo n'amanota n'uburyo ukontororejwe n'ibyo byose barabyigisha so kuva icyo gihe nibwo nahise mvuga ati ako se ndagize secondaire nibwo nahise mvuga ati twagera reka nkomeze kuri mu RB ndirimbe naho bisanzwe numve ko public ibyakira utangira kuririmba hari umuntu waba waraguciye intege nyine hari umuntu waguciye intege nyine ukumva ibyo bintu nyine birakubabaje yeah of course
course. Yakubwiye iki? Munero wanciye intege ariko ntago burangiye ntago ntago nigeze mbona n'abantu bacanege cyane bagucinege ari abantu bakubwira ibintu nyine ukubona nyine. Eh ariko urumva nyine abantu benshi bibabaho ya. Eh ariko bibakubaho ku aririmba ahantu abantu bakagucinege nibakunde. So ahubwo umuntu wanciye intege cyo giye nagiye kurecording indirimbo bita Got Me. Ni indirimbo nayo ya mbere ariko yo like yari ya trio. Yari rimo. Umva. Umva narayikodinze bwa mbere. No, urumva nari namaze igihe mbyiteguye ati nateguye ibintu byose nishyuye byose. Uvuga ati angane. Urahatwika. Ndahatwika. Eh. Nje nizeye ku giti cyane. Jya muri sto. Eh. Tangije niririmba ijambo rya mbere. Producer ambwiye ati yahita azimya ibyuma. Arambwira ati uzi ukuntu umeze? Kindi ubanza urumva nari maze hafi nk'ameza ngayo niga kuririmba. Umva wabyimbye uvuga uti genda arenza ariko. Icyumweru kibaye ati nta ni imyuka nyine nayuje. Urumva ibintu wari nari maze amezi atatu yose niteguye. Ahita azinga ibyuma afunga ibyuma arambwira ati. Atitaye ku mafaranga uri bumva. Atitaye ku mafaranga arambwira ati. Wayamba ubwo wazayamo genda subirayo ugende wongere wige kuririmba wongere wige uburyo bayiririmba baririmba mu buri beat wari utangiye ute buri urabyibuka uko narutangiye Got Me eh uburyo naririmbyemo nyine uburyo wari utangiye agahita avuga ati eh nari ndi off nyine hano yo ndi musoje kwisohora cyangwa warayiretse iyo nashyire naje kuyikora ariko nago nigeze nyisohora asha yimbwireho twumva ikintu byari bimeze so muririmbe ngo nanatangiye ariko yatwumva ikintu oya urumva nago rakikubye amakosa nakoze mu kuririmba yari irimo ihe message indirimbo ya mbere urumva ibi nandi kubwira umukobwa nyine like reka nyirimba Nuko nafite inoti Baby zo noti Nagiye kubona unsanza hondi Kandi usize abo babosi Ibibaye byo niki Baby ibi niki Sinari nzi ko byabuye umunsi Nafashwe bugwate na misi Baby girl you got to me Gatime. So, you're not going to be able to do it. Yo bura hari abantu baririmba bano baririmba okay mu bwoko bw'abaririmbyi hari mu biririmbyi bamwe ashobora kuririmba karaoke no ura umuntu ashobora kuririmba karaoke hari ushobora kubyana muri sto bikamunanira kandi yirirwa muri karaoke aririmba sto rero iyo bigezeho haba ikintu cyo gukontrola ijwi n'uburyo ijwi ryawe nyine rigomba kujyana na biriya byuma na production byose bikajyana ariko hari n'abantu baba batazi gukora nk'indirimbo nabo uko nge mvaromba kubite ki iyi story nubwamenye kwigira abantu ngo niyifate nge gusubiramo indirimbo mvuge ni njewe ndashaka gusubiramo akaririmbo nge nkumva nyine ngakunda tu ndavuga ni singiye kwandika ibyo kwandika ntabyo nzinga ibikene bicyo mba nshaka gusubiramo ya ndirimbo ya Bruce Melody uri sande kuri church arya niyo ra oya niyo se ntagaricyo andi ndirimbo ya Bruce Melody yageze guhitinga atari ijuru ndayibagiwe noneho numva ngiye nyizi nkuko nawe nyine kuvuga uti cyere rwose aya shaka amatipe nabyo arazinyuma aramwe ngo hari ubundi buryo nyine babikora gusubiramo indirimbo bakazana abantu nyine baba bafite utugitari nkuko niki nyine akajyana n'injyana ariko we naragiye numva ibintu ari kumvangira shaka nabaga ya mita nyireka ndudufaranga ndaturenga nabaga na yewe gumana ibaze hayi urumva nabyo bisaba ubumenyi hari ibyo ku producer nawe nyine umva wawe ukiri gushakisha yahura namwe nawe ukiri gushakisha ubwo nyine umva ugahita uvuga uti gahunda twashakishije byarangi guys murabona ko tuba dufite abakiriya twe hano Antorium ni gahunda nano bibera mujye muza mufate ahantu ho kubaheza tubaga gucishamo n'ahantu hacu kugira ngo bajye bahanga ni heza neza cyane abazungu noneho babona bakunda cyangwa se abantu bakunda kwibera hanze barahakunda kuko nta kavuyo gahaba
Okay. Gufashe abantu baze kubikunda mugiho mu supporting mukore subscribe abone abantu igihumbi byibuze mbone ko byibuze ari kintu nange nana nakoze kuri we sibyo muze kubinkorera abantu mukunda Claire TV show cyangwa se abantu mwana mukunze kubera ko nawe arakunditse sibyo hanyuma tujye kuririmba ko karirimbo none no muraza kujya kumurira ntuse yawe itwarya gute bayita quizdi Quizzy. So indirimbo bayita wait wait yongiye nshaje ndi nabo hashize ukwezi kumwe kwa gatatu so bayita wait so twagiye ndacyari down nishaki kishalo promise me kuza ngu minyo mu mfalo mfalo undati kitana na ya kamoto nacho binwai yi life uni haso I saw, will you wake me, love? Asking myself, will you wake me, love? Numba bura mahoro, ngabura control. Will you wake me, love? Wait, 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 wait for me. Wait, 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 wait for me. Wait, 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 wait for me. Will you waiting for me? Niwe ukontrol mapati Nukibi nubichiri nsasi One day izubari zaka Takwa tape, taku hake Ia, taku itaho bishire chera Taku ibajisa sadness days Tatuma uru horuri safe, safe, safe Will you wake me love? Asking myself Will you wake me love? Pura mahoro, ngabura control. Will you wake me, love? Wait, wait, wait for me. Wait, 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 wait for me. Wait, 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 wait for me. Will you wait for me? Wait, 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 yeah. Will you wait for me? Jack Daniel. Arahiye arahiye aba bantu baje hano turabaririmbiye bumva ni ha gahunda wow abantu baba hanze nyamara barizihirwa nge ingiki akiruze babwiye nge na marura ashwa kuba nyine numva rango yarazi icyo tumu akiri ziteretsa ngo cyangwa babarebe niye mwe munwa kugira baze iyo sose murashora nta kibazo Kichanga nyikure chere nye urangurira yaje. Ara kwishyura se. Yewe. Ki nu hitamo kumwiyongi urangurira yanje. Amarura nge. Urabyumva uta se ku tanga ari kudukira. Ba biri serious we. Okay. Ngabwo. Ngere sometimes zira nazo nayo nazo nyo. Jack Daniel ari yonge ni yi. Chivas, Chivas. Zrenze, tu sikuramo igishoro.
Nyine ugiye kuri channel yanjye mu muntu gitangira itubona iterambere nyine abantu bagikona bagenda bakunda ibintu uko iyo nsohoye ngomba gusohora itandukanye n'iyo nsohoye mbere so ukabona ndetse na visibility nangira iyo gera cyane urumva kubimaze ukwezi kumwe ikaba ifite abantu 111 so urumva imaze ku 111 abo bantu 111 muze gukora subscribe sibyo urumva bivuze ngo indirimbo mwarayikunze se umuntu we nago mushaka ko ari ikintu nyine bizamu supporting mu buzima bwiwe so muze gukora subscribe ndanishimye ko yagize abo bantu so guys ubu rero agiye kuvuga ahantu muza kumukurikira kuri Instagram kuri niba ari kuri Facebook njye nawe nyangu ndakwikoresha ari excuse me kuri Twitter niba nawigira ubabwire nyina nose bagusanga none ubundi bana mukomeze mwumve ngo wait for me will you waiting for me? Yeah. So amazina yanjye kuri Instagram ni quiz the official ukoraga quiz d wongera official so bitubona like foto yanjye bayi tuyibona no kuri TikTok ni quiz the official ntabwo nkoresha Twitter ntabwo nkoresha Facebook so ariko kuri YouTube ni quiz d so Instagram na TikTok ndetse na YouTube wanyandikiye kama advice yawe uka n'abantu bafite support ukaba yima mu buryo bugiye butandukanye like subscribe n'izi ni support zose na hantu mwansanga kandi mukomeze mumfashe mukigikire mungire n'inama urumva ndacyari umujene so izo nama zanyu zamfasha gukura ndetse no gutera imbere muri uyu rugendo natangiye inshallah kandi murakoze nawe ndagushimira kuba wampaye thank you so much buraga bigoye kugira ngo ubone hari umuntu ushobora kuguha uyu mwanya nk'uyu mpaye hari henshi twagerageje pe biranga si ukubeshya pe wagerageje nice nibanga reka ndeke kubavuga ariko narahagerageje pe hari n'abandi baza kubira bagatungurwa turaza kuza kubwira Dumba adushire kuri nuze iyo zumbwiye ati Dumba uramukunda se Dumba njya mubona naragerageje ro kumutaye kumusharinga no kumwandikira like nago nyine we ndangiye ukumba nyitangira nago yamenye ariko namwe nk'abantu bamuzi bari kutureba mushobora kumutaye ubwati ako Dumba ni umuntu uri fresh usupportinga nta kintu agendeyeho shana umwana mwiza kabisa buriya ashobora kuba hari ukuntu njya kubona ukabona tubyo bintu wenda atabibonye cyangwa se yazabibona akavuga ati uyu mwana cyangwa agira ngo arebe ko nyine nawe ari kubona ko hari ikintu nyine ugezeho nyine watangiye kugira ya ari mu bantu ba influencer kabisa bameze fresh so guys nanye ncurange hose mfasha gutya ko ncurange bino bintu ubundi ibi ntahantu by'abantu usubaho nyine oya buri wese abikora itwana ukajwe nyine karanyuze nagukunda nkenarimwe mbura amagambo mbivugamo kuva nakuhobera gusa nkatuza urukundo rwanjye irubanza njye oya njyewe ubu nigenzi inzi zo kurapa hari igihe indirimbo ya Riderman ya kera inziri uzizina yitwa umwana w'imuhanda isuku n'inzozi azwi nk'umwana wariye umwanda cyo sinakire gutabifata nk'indamutso izina rye rirazwi mu bigongorora muco ngo isura ikanga abana imyumvire nk'iya savimbi kuri poketi yakwica bakakwimurira mu irimbi afite indoro nk'imwe yavenye yavuze ko yasanga isimbi si igikorere nk'iyi ni hasara yemera urusimbi yemuye ubundi ninjye guys so
ngiye nkundi ndirimbo muzansangwe bana niyo na ntishimye nyine ebana ncuranga indirimbo ta numva ari fresh umunizawe ngiye kujya nzumva ariko link yawe narayibonye nkanya numva numva ni fresh barango nangiye urumva none anakarimbo kawe nta nibumbi 10 kagize nanone kufa kuzana buraya bigoye nanone hari giye turenganya abantu basupporting abantu ariko nanone kuzana umuntu ari bwa kiza nanicyo ariko niko byagakwiye ariko nanone umuntu abashaka kubona ko byibuze nawe haraho wabanje kugera noneho undi akagufasha kukomerezaho guys turakunda cyane kuri Clara TV show nakagaruka mukomeze mu supportinge Quizdi ya mu muteri inkunga mu mujya mumubona mu happy peace umubwire turashoboye ejo nejo ubundi tujye tumubona nyine nawe yakoranye n'abandi bahanzi tuzi nyine ibyamamare kandi birashoboka why not nta kidashoboka sibyo wakoze kuza nawe rero kandi wakoze kuza kuri Clara TV show thanks kabisa yeah.